Mbanje kubasuhuza mwebwe muba mudukurikiye mu nkuru zigiye zitandukanye ndetse ziba zabereye hirya no hino. Rero ndongeye ndagarutse rero ku makuru aba ari kuvugwa hirya no hino agiye atandukanye. Rero hari inkuru y'incamugongo rero twabyutse twumva rero yababaje abantu benshi cyane kandi yateye abantu agahinda. Nta yindi nkuru rero, ni umugabo wakinnye amafilime menshi cyane agiye atandukanye kandi yakitingaga neza amafilime abantu bakamwishimira. Bakaba bamwita Kari Hiroyuki Tagawa. Uyu mugabo rero ku myaka ye rero 75 yabashije kuba yakitaba Imana rero azize uburwayi tugiye kuvuga aha ngaha. Kanda subscribe no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri aya makuru se cyangwa inkuru z'ibyegeranyo, nta handi uzabisanga atari kuri iyi channel. Iyo tugiye kubana rero aracyari Kwizera Jean de Dieu. Akenshi na kenshi rero hari igihe tubona ibintu kuri iyi si rero bikabasha kuba byaduhinduka cyane. Uyu mugabo niba abantu benshi cyane niba mutamuzi, iyi filime yabashije kuba yakinana n'umwana bita Adolf Lundgren. Adolf Lundgren rero niwe babashije kuba bakinana iyi filime rero, bakaba baramwitaga Rucenge, umwana w'intambara se cyangwa Adolf. Uyu mugabo rero yakinnye yitwa Rucenge rero akaba ari we wabashije kuba yaryoshya iyi filime rero. Rero byavuzwe koko rero ku itariki 5 aribwo yitabye Imana azize indwara y'umutima, ndetse bakaba baramusanzemo umuvuduko w'amaraso. Uyu mugabo rero asize ibigwi ku isi, ndetse abantu benshi cyane bamukundaga, bamwe barimo kumupositinga bamubwira ati yari Mortal Kombat koko, nibyo koko. Uyu mugabo yagiye agaragara mu mafilime menshi cyane yita ngo ni Mortal Kombat, ko ari umuntu utajya upfa, ariko Imana yaje kuza kuba ngombwa ko yakisubiza umubiri wayo bitewe n'uko yari ageze mu gihe cyo gusaza cyane, yari ashaje bivugwa yuko ko yari asigaye noneho atakibasha no kujya kunyara. Rero uyu nguyu Hiro Tagawa rero yabashije kuba yakitaba Imana rero ku myaka 75. Abagabo nk'aba ngaba rero baba barariye intebe y'icyubahiro, muba mugomba kubatera respect rero mukababwira ati cyakoza mwarakoze cyane kandi mwadusigiye ibyishimo, tuzasigara tubibuka. Niba warakunze umugabo filime nyinshi cyane yagiye akina, ukaba warabashije kuba wamukunda cyane, andika "Rest in peace" nk'umuntu wamukunze cyane muri filime zitandukanye, muri Adolf Lundgren, umwana w'intambara. Iyi filime cyane cyane nayo yamenyekanye n'izindi nyinshi cyane bita Mortal Kombat zigiye zitandukanye. Rero ngewe twabanaga muri iki kiganiro rero yari Kwizera Jean de Dieu rero, reka tumubwire ati tumuhe iruhuko ridashira, rest in peace. Uyu ni umuhungu wacu rwose, yaragakoze, avuye ku isi hari byinshi cyane yakoze, tumuhe icyubahiro, Imana ikomeze kumutuza aheza.